Nongeye kubaha ikaze bakozi b'Imana isumba byose, mukomere cyane. Nongeye kubagaruka imbere kuri iyi tariki y'ukwa gatandatu, kuri izi tariki 14 z'ukwa gatandatu. Mukomere cyane, mbahaye ikaze kuri Bizasobanuka TV number 2. Bizasobanuka number 1 twari tumenyereweho n'abantu benshi, yagize ibibazo abantu benshi bayinjiramo bamaze kuyinjiramo ntitwamenye uko bimeze, bakajya bagenda basiba ubutumwa bw'Imana, bakabusiba basibye ubutumwa bugera ku 8. Hari uburimo ubwari burimo kugaruka kwa Kristo, hari harimo ubufite intego ivuga ngo Kristo ubwo agarutse ntaho abantu bazamwihisha, hari harimo n'ubundi buvuga ngo intare n'ibyana byayo n'ubundi bwinshi. Ibyo bice 8 bya barabisibye, bari bagamije ngo kwibagiza abantu iby'Imana yagiye ivuga kandi nyujije muri twebwe. Bene data, inshuti z'umusaraba, mboneraho no kubibutsa ngo mbese ko bavuga ko intumbi y'imbaragasa ariwe miravumba, abenshi bazi mu izina rye risanzwe rya Florie w'Imana, ko bavuga ko yari ibandi. Kubera iki niba yari ibandi, cyangwa njyewe nk'uko babivuga, kubera iki baza kwinjira mu cano bakaza gusiba ibyo yavuze, ibyo yahanuye? Rero reka mbabwire banyarwanda bakozi b'Imana, ukuri kuryana nk'igisebe cy'umufunzo. Ukuri Fororiye yavuze ariwe miravumba kwarabariye kurabakorogoshora kugeza na n'uyu munsi, akaba ariyo mpamvu hari benshi rwose bavuga badafite fact y'ibintu bavuga, ugasanga barabeshya, ugasanga bararyarya, ugasanga bariyoberanya. Rero Fororiye ibintu yahawe n'Imana mu minsi yatambutse muzajye mwongera mu byuze. Nshuti yanjye, ibintu Imana yatunyujijemo biri bugufi kandi byinshi byarasohoye, hasigaye ibintu bitatu byonyine gusa nibyo bisigaye, mukamenya akimana n'abantu. Hanyuma rero miravumba wari ufite urubuga rwitwa Busafi TV, murabizi urubuga rwe rwitwa Busafi TV, muracyarubona? Se muracyarubona? Muracyarubona ko barusibye? Nshuti yanjye, ibintu bakoze ni ibintu byari bipanzwe, ni ibintu byo kugira ngo umuntu w'Imana wuzuye mw'imbaraga z'Imana bamucecekeshe, bamuzimye, kuko ikintu kibangamiye abantu hano mu Rwanda ni umuntu ugira ukuri akavuga ibintu uko biri. Muzarebe abapastoro hari igihe babashyira filimi imbere bagashaka kubazanira imifuka y'imyeru, bamara kubaha imifuka y'imyeru hanyuma noneho bakagaruka bababwira ati iyi mifuka n'imyeru nibyo turabizi, ariko ntimuzajye muvuga ko ari imyeru, muzajye muvuga ko ari imikara. Umufuka w'umweru bakawuhinduramo uw'umwe uw'umukara. Niyo mpamvu muri kubona imitima y'abavuga ko ari abakristo yahindutse. Nihehe hari amahane? Ni mu ngo z'abakristo. Nihehe bari gutukana? Ni mu ngo z'abakristo. Nihehe bari gukora divorce? Ni mu ngo z'abakristo. Nihehe abagore bari kwiyambika ubusa? Ni mu ngo z'abakristo. Abagabo bari kwigira nk'amashitani ngo ni abakristo. Abantu benshi bari kwica
umurimo w'Imana bitwaje Imana kubera iki? Bamwe bayigishijwe nabi, abandi bayumvishije nabi. Ubu mugore bavuga ko ari umuvuga butumwa ntabwo yumva, ntabwirwa, nababwirwa ni bakeye, nabashyirwa ku murongo muri iki gihe ni umwe ku ijana. Banyarwanda bakozi b'Imana, abadayimoni bavuye ikuzimu bazamukiye muri aya madini, kubera ko abanyamadini nibo batanze inzira. Ubundi nta bintu byajyaga bipfa kwinjira mu madini, ariko abanyamadini icya mbere bajya kwinjiranwa, binjiranwe n'ibintu byo kuzajya babeshya ngo Imana iravuze ngo nibatanga y'insengero, ngo ndetse ngo nibadacurika amakofi yabo, ngo bayasake ngo bacurika amakofi, ngo nta migisha bazabona. Inka baratanga, amafaranga baratanga, buri kimwe baratanga, ntibagira icyo babona. Aha kabiri binjiriwe, binjiriwe n'imishinga myinshi. Iyo mishinga imyinshi irimo kubaka, imyinshi irimo beze kugira insengero neza, insengero z'amatafari asanzwe, batagamije kugira insengero z'imitima y'abantu neza. Aho barinjiriwe. Aha kabiri, aha gatatu nabo binjiriwe bigisha ibya onapo mu nsengero. Pasiteri akikora akigisha onapo mu nsengero, mu rusengero rw'Imana, urusengero rwubakiwe kuvugirwamo Imana, bakarwigishirizamo ibya onapo. Na n'uyu munsi murabizi barabyigisha, bigera ku rwego bigisha kwica, bigera ku rwego bakangurira abantu kujya mu gisirikari, bigera ku rwego abantu bigishwa ubugome bukomeye kandi bigishijwe n'abanyamadini. Niyo mpamvu Imana muri iyi minsi yatubwiye ko tugomba aba bantu kubavugaho. Imana yaratubwiye ngo tubatangaze ku mugaragaro mu izina rya Yesu. Tuzabivuga kuko n'ubundi ntago twaje kugira ngo twebwe tubasabe ibiryo. Muzabyihorere kuko Imana ntago izabura inzira izanyuzamo kugira ngo njyewe kavuza nduru njye mbasha kurya. Mwese ubundi ko abenshi murabizi, ntawegeze adusura mu bitaro, ntawegeze atubwira ati komera komera, nta n'uwazanye n'inusu y'isukari cyangwa irobo, nta n'uwaduhaye n'igiceri cy'ijana. Ariko ntago naza rero kuza kubazanira amanjwe ngo mbure kutavuga ukuri kw'Imana ishobora byose. Imana yangaburiye, Imana na n'uyu munsi ikingaburira ikanyambika ikamisha. Ntago nteze kuyikoza isoni, ntago nteze kubera Imana ikirumbo kuko benshi ndi kubibona. Imana itugirire neza. Hanyuma bigera ku rwego bigisha kwica mu nsengero. Ubu ngubu hari n'insengero zigisha gukuramo inda ko nta kibazo rwose. Niyo mpamvu Imana yatubwiye muri aba bashumba b'aba bishopu bazwi bakomeye bafite amazina y'ibitabashwa hano mu Rwanda, nka Gitwaza, hakazamo Masasu, hakazamo Rugagi. Rugagi muramuzi. Hakazamo Bosco witwa Wiserifati. Hakazamo, harimo abagabo, reka mbe mvuza abandi nzabazana mu kindi gice kikurikiye. Aba bose turi gusenga Imana yatubwiye ko ari indyarya zikomeye cyane. Aba nibo bagiye kuba umuyoboro. Ubwo ntabwo mbabwiye Papa Kingi, bagiye kuba umuyoboro muri ibi byitwa mpuzamatorero byo kwemera guhuza kw'amatorero. Akaba ariho dayimoni zigiye kunyurira mu buryo bukomeye cyane. Ariyo mpamvu bamwe bari muri ibi bintu by'imbaraga, ibi bigabo byinjiye muri izi mbaraga za Satani, za Illuminati na Freemasoni n'abaroze kuru batemera ko zikorera hano mu Rwanda. Ni nayo mpamvu muzagera mu madini yabo mugasanga abantu benshi bambaye ubusa. Ikimenyetso muzabona muri aya madini y'ibi bigabo
nuko icyambere ntago batoza abakristo babo kwiyambika ngo bikwize kubera ko barabizi nabo ubwabo n'imitima yabo yuko badateze kubajyana mu ijuru yuko badateze kubamurikira Imana niyo mpamvu babayobya bakababwira ngo nimwiyambi kuko mushaka isi kabagenderamo kuko nabiba isi bagenderamo ni nayo ibayoboye isi iri kubayobora isi iri kubatwaza igitugu bene data wa Kristo reka mbabwira iki uzi ubwenge niyiyarure kandi mbonereho no kubabwira iki umuntu wese ubabwira ngo nimusohoke mu madini mwasengeragamo nge ntago ndi kumwe nawe Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo nimutegererezaho Imana yagize ute yabasize nimutegererezaho Imana yabasize bakristo banyarwanda banyamasengesho ababirirwa nabo bavuga ngo nimusohoke mu madini murapfuye murashize none se murasohokamo mwese mugi murabasanga se bafite ubushobozi se bwo kubakira aba bari kubabwira ngo nimusohoke nabwo bafite ikibazo ahubwo mwebwe nk'abakristo muduteza amatwi nimushyire ku munzani mwumve ibyaba bashumba n'abapastori n'abishopu ndetse n'abitwa abaprofete bababwira nimusanga ari igipfu musohoke mugume mu ngo zanyu cyangwa uje n'ahandi umutima ukwemeje bagifite ijambo ry'Imana kuko ndabizi ko ntabapfira gushira bakozi b'Imana nimube maso nimwiyabure igihe kirageze cyo kugira ngo abantu benshi babayobye babakorope iby'Imana iby'Imana yavugaga byose mubyibagirwe muyoboka inzira zigana ikuzimu Imana itugirire neza cyane rero nshuti zanjye bene data nshuti z'umusaraba nimube maso aba bari kwirirwa bababwira ngo nimusohoke mu nsengero bene data ntago ndi kumwe nabo njyewe Imana yarambwiye ngo muzagumaho Imana yabasize izabahasanga kandi mugume mucunze za muryanyu kugira ngo Satani akabaca muri humye akabatera icy'umutwe cyangwa akabatsinda ibitago byinshi ejo mukazajya gihenomo Imana ibabe ibabere maso kandi babe hafi mu izina rya Yesu hanyuma reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Yeremiya ibice 32:17 haravuga ngo yewe mwami uwiteka dore ni wowe waremesheje ijuru n'isi ububasha bwawe ubukomeye n'ukuboko kwawe kurambuye nta kintu na kimwe kikunaniye cyangwa kikunanira Imana itugirire neza cyane reka turisubiremo haravuga ngo yewe mwami uwiteka dore ni wowe waremesheje ijuru n'isi ububasha bwawe ubukomeye n'ukuboko kwawe kurambuye nta kintu na kimwe kikunanira Imana itugirire neza ukuboko kuwiteka kuramburiye kunesha ibitunaniza aje kukuremesha wowe unaniwe wowe wasenyutse mu mutima wowe utakiryoherwa n'iby'Imana Yesu ni uje kukuremesha mu mutima ba ariwe wiringira Imana itugirire neza wiringira Uwiteka n'umutima wawe wose we kwishingikiriza ku buhanga bwawe Imana itugirire neza hanyuma abandi baze gusoma mu migani 3:5 Imana itube hafi reka dusome n'ubundi mu migani 18 umurongo wa 14 haravuga ngo hari ikinanira Uwiteka se mu gihe cyashyizweho iki gihe cy'umwaka
nikigaruka nzakugarukaho. Imani tugirire neza. Reka dukomeze dusome imigani 20 ibice 20 na ibice 21 murongo wa 30. Haravuga ngo hari igihari se koko nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka. Ijambo Imana yavuze iraririnda kandi ikaririnda ibihe ibihumbi kugeza irisohoje. Musome Zaburi y'ijana na 5 murongo 8. Nuko hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana byose bizasohora. Abandi bankurikiye baze gusoma Luka igice cya 2:45. Imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no kubikora ntizabikora. Ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntizasohoza. Musome Kubara 23 murongo wa 19. Imana itugirire neza. Imana igambiriye yubwayo guhagarara ku muntu wese uvuga Imana neza, uyikorera neza, atagamije kugenda abeshya, atagamije guteranya abantu. Umuntu utagamije mbese iby'indamu ngo nawe agira amabondo nk'ayaba bagabo dufite hano mu Rwanda basigaye babura ibyo barya bakagenda bagashakira amabondo mu bakene, bagashakira amabondo mu masoko, mu misoro idasanzwe, n'urukwavu rugasora ibihumbi n'ibihumbagiza, inkoko sinakubwira, abajyanye amagi reka mbabwire. Ayo mabondo yanyu nimutayagabanya. Mbigarukeho, Imana igiye kuza y'ubwayo iyikorereho. Imana igambiriye gukora kuri ayo mabondo yanyu. Kuko bigeze ku rwego Imana ibona ko ari amabondo atarinda, byasumbye inda, bisumba imfuruka, bigera ku mabondo. Imana itugirire neza. Reka dusome Abaroma 2:5:21. Haravuga ngo kuko utigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Yesu Kristo yikoreye ibyaha byari mu isi abibambanwa ku musaraba kugira ngo acungure twe. Nyamara we nta cyaha yakoze, ahubwo yababajwe kubera ibyaha byacu kugira ngo abizera bahinduke abakiranutsi kubwo kwizera Yesu Kristo babone ubugingo buhoraho. Iyo umwizeye arakuguranira umuha ibyaha byawe, nawe akaguha gukiranuka kwe. Imana ishimwe. Turongera dusome Abaroma 3:21-22. Ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko. Nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo
biguhamya niko gukiranuka kw'Imana. Abizera bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo, ari nta tandukaniro. Imana itugirire neza cyane. Bene data n'inshuti z'umusaraba, nimube maso musenge, kuko Kristo akeneye ubugingo bwanyu. Ntabwo akeneye imitungo yawe, ntakeneye amashuri wize, ntakeneye imiryango, ntakeneye ya masambu. Oya, akeneye umutima wawe n'ibitekerezo byawe. Imana ikeneye kuyitega amatwi, uyumva ukagendera mu buryo bwayo bwiza, ugakizwa, ugahinduka, ukaba inyenyeri imurikira abari mu mwijima. Imana itugirire neza. Imana itube hafi. Reka bene data nshuti z'umusaraba, kuri ubu butumwa bw'uyu munsi hagiye kubaho habaho umwijima mwinshi cyane. Uyu mwijima wari urimo amajereri, uteye abantu benshi guhagarika umutima. Uyu mwijima nagiye kubona, mbona muri iyi shusho y'uyu mwijima harimo abantu batagaragara, badafatitse, ariko ukumva ibirenge byabo biragenda, ukumva ni abantu rwose, ariko wagira ngo ujye kwegera aho bari ntibafatike, ntibagaragarira n'aya maso y'umubiri, ariko ay'umwuka yarabarebaga, yarababonaga, n'amatwi y'umwuka yarabumvaga. Imana iragije irambwira ngo Fabiyani, iti karame, wabonye iki? Ndavuga nti nabonye umwijima wicura burinda ukomeye urimo amajereri kandi uteye abantu benshi ubwoba, unanabahagaritse umutima. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo wa ubonye, ati wa witegereje, ati ye, ati mwana wanjye, ati tegereze neza. Nitegereje neza, umuntu araza ngora ku maso, ndareba mbona harimo abantu batagaragara, udashobora no kugenda ngo ubakoreho wambaye uyu mubiri. Imana irangije irambwira ngo uyu mwijima muwitegure, kandi uyu mwijima ujemo ibintu bitatu ngiye kuvugaho. Aba bantu rero bari muri uyu mwijima batagaragara n'amaso y'umubiri, Imana yambwiye neza yuko ari abadayimoni bavuye ikuzimu baje mu Rwanda, kandi bagiye no kujya mu Bugande. Abo badayimoni nabonaga binjira muri ibi bihugu byombi, batezamo ikintu cyitwa kubeshya kw'indenga kamere, kubeshya kudasanzwe, kubeshya kugeraho bagambanirana, kubeshya kugeraho abantu batangira kwicana. Imana irambwira ngo muri ibi bihugu byombi mubyitege, mu minsi iza hagiye kubamo gusubiranamo. Hagiye kubaho gusubiranamo. Kandi musengere cyane igihugu cy'Ubugande, mugisengere cyane. Nyuma y'amatora umutekano uzatangira kuba mukeya, umutekano uzatangira gupimwa ku mashyi. Niko Imana yambwiye, irambwira ngo nzabwira abantu bose batubaha Imana bari muri iki gihugu cy'Ubugande yuko bazaba bamwe inzererezi, abandi ndetse bakazasabiriza
kuburyo bukomeye cyane kuko abenshi bagezeho ntibubaha Imana. Bamwe banywa inzoga abandi barasamba n'abandi bajya mu byaha bitandukanye barashayisha. Ibyo bivaho. Ibyo nabyo nabibonaga hano mu Rwanda. Hano mu Rwanda haba mu bugome bukomeye cyane bw'indengakamere. Kandi ubu bugome Imana yambwiye yuko cyane cyane bugiye kugaragarira amaso y'abantu. Muri iyi minsi bugiye kugaragarira amaso y'abantu. Kubeshya gukomeye byo musanzwe mubibamo murabizi. Dutunzwe n'ikinyoma, turyama mu kinyoma, twiyorosa ikinyoma, tubyuka mu kinyoma, mbese abenshi bacuruza mu kinyoma, bayoboye mu kinyoma, amadini ayobowe mu kinyoma. Yemwe n'abapadiri koko n'abantu bavugaga ngo abamusenyeri ntibavugirwamo n'abapadiri, bose bakaba barabaye nk'amagi bashyize mu cyogo inkoko ikaba yararira. Mwese mwaracecetse pe, ntihagira n'umwe wahaguruka ngo avuge, avugire abera b'Imana, avugire Abanyarwanda. Yesu umwami w'abami ngo nababera mana birutwa n'ubwo babibambura, kuko ntacyo mukimaze mu gihe gibeza nk'iki, mu gihe gikakaye nk'iki, ntacyo mumaze. Pasiteri se ngo ahaguruka kuvugire, uri umukristu se ehe, arakwihakana, reka bagufatire mu butayu, arakwihakana. None se ko agiye kuza ibirenze ibyo bizagenda bite? Hagiye kuba w'imfu nyinshi cyane, hagiye kuba w'imfu nyinshi cyane kubera iki kintu cyo kubabeshya. Bakaba bagiye guhuza amadini, idini rikaba rigiye kuba rimwe. Mu minsi iza n'igisirikare kizaba kimwe. Imana itugirire neza. Hanyuma irangije icya kabiri inyereka muri uwo mwijima haturukamo abadayimoni benshi bari baje bagamije ibintu byinshi bitandukanye hano mu Rwanda. Icya mbere, guteza abana kutubaha ababyeyi babo. Icya kabiri, ababyeyi nabo ubwabo bakaba ibicamuke mu bana. Umubyeyi aba yambaye ubusa n'umwana we akabwambara, ntihagire uzajya yigisha undi. Bari gushaka mbese amajipo cyangwa utuntu tw'udusengeri kuzajya bagenda bagaragaza imicondo mu nzira n'amabere. Ibibero byose bazajya babitwara hanze. Aba badayimoni rero nabonaga binjira mu bantu babateza mu kintu cyitwa ubusambanyi bukomeye cyane. Icya gatatu, nagiye kubona mbona abadayimoni bateje igihugu cy'u Rwanda umuriro ukomeye cyane wo kwicana. Kwicana abantu bakajya bagenda bakicana, ugasanga umuntu yapfiriye hari undi yapfiriye hariya, kandi abapfuye ntibabakurikirane. Nuko nabibonye. Hanyuma Imana irangije irambwira ngo ubitangarize Abanyarwanda, ubitangarize n'isi yicara ibizi yuko hariho abadayimoni bakomeye binjiriye igihugu cyacu, banyamasengesho, bakozi b'Imana. Nimube maso musenge, dore ko benshi bavuye mu kwiyiriza ubusa. Abenshi basigaye birirwa barya. Ariko se reka mbabaze, abanyamasengesho kuva kera icyabarangaga kwari ugusenga, ariko ubu muri iyi minsi gusenga barabiretse, gusenga barabirambitse kubera gushakisha. Tugeze mu bihe bikomeye bikakaye. Nshuti yanjye, Daniyeli niwe wavuze ngo abazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Imana itugirire neza. Mbifurije mu gihe gisa nk'iki, mu gihe gikakaye nk'iki, gukoreshwa iby'ubutwari mu izina rya Yesu. Ubutumwa bw'uyu munsi kubadukurikira, kubadusengera, nimuhabwe umugisha.
n'Imana ishobora byose. Kandi ubu butumwa mujye mugerageza kubugeza kuri bene so bakiri mu mwuka wera w'Imana batari bapfa ngo banogonoke. Nibura Yesu umwami amahoro yabasubiza mu imbaraga. Natwe ubu muri iyi minsi dusubijwe mu imbaraga n'Imana. Abantu bo bagiye batwifuriza byinshi bakavuga ngo twebwe bazadufashe badushyire mu rusenda badufungire mu rusenda, abandi bakavuga ngo bazadufate badutwikire mu rusenda, abandi bakavuga ngo bazadutwikisha amashashi. Bavuze byinshi ariko Imana yacu niyikomeje kuduhumuriza, niyikomeje kudutinyura, niyikomeje kuduhagararaho mu gihe gikomeye nk'iki. Icyo kiri kudutera Imana yacu niyiduha avantage yo kuvuga iby'abandi badashobora gutinyuka. Imana itugirire neza. Amahoro n'umugisha bibe mu bubaho iteka n'ibihe bidashira. Amen. Reka dusenge. Mwami Imana ushobora byose, ukora byose. Bana n'umuntu wese wumva ubu butumwa kandi umuha umugisha, bugira abo umuvana n'abo umugeza. Imbaraga za Satani zigenda zitambika ubutumwa bw'Imana kugira ngo butumvikane mu matwi y'abera. Izo mbaraga zikurweho, izo mbaraga uziburizemo, izo mbaraga uzivunagure. Tubisabye Imana twizeye kushobora byose ni mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha bene data, mugire amahoro y'Imana.